Du somme ijambo ry'Imana muri Zaburi igice cy'ijana na mirongo itatu n'icyenda murongo wa cumi na gatatu. Kuko ari wowe waremye ingingo zanjye, wanteranirije mu nda ya mama, ndagushimira yuko naremwe uburyo buteye ubwoba butangaza. Imirimo wakoze ni igitangaza. Kuko ari wowe waremye ingingo zanjye, wanteranirije mu nda ya mama, ndagushimira yuko naremwe uburyo buteye ubwoba butangaza. Imirimo wakoze ni ibitangaza. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane nawe. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana rivuga hejuru y'agaciro k'umuntu. Hari abantu benshi bashakira agaciro kabo aho batakagombye kugashakira. Agaciro k'umuntu ntikabonerwa mu byo twihimbiye ubwacu, mu bivuye muri twe, ahubwo agaciro k'umuntu gakomoka kaba mu wamuremye, mu wamuhanze. Ijambo ry'Imana ratubwiye ngo Dawudi aravuga ati, ni wewe waremye ingingo zanje, wanteranirije mu nda ya mama, ndagushimira yuko naremwe mu buryo buteye ubwoba butangaza. Dawudi we yavuze ko yaremwe ni mama, aremwa mu buryo buteye ubwoba kandi butangaza. Dawudi iwe yitekereje ko ari umurimo w'iremwa ry'Imana, wakomotse mu kuremwa kw'Imana. Yavuze ko ingingo ze zose zitazanywe n'umuntu, ahubwo ingingo ze ni Imana yaziremye. Imana niyo yamuteranyirije mu nda kandi imurema mu buryo buteye ubwoba. We ni igitangaza. Rero reka mbabwire ahantu abantu bashakira agaciro kabo. Hari abashakira agaciro kabo mu butunzi, bigatuma bashakira ubutunzi mu buryo budakwiriye, atekereza ko amazu, amafaranga, amamodoka n'ibindi bintu byose bishobora kumuha agaciro. Ntabwo amafaranga aguha agaciro usibye kononekara kw'imitekerereze y'abantu. Ibyo utunze biratandukanye na, kuko ikikwereka yuko atari wowe nuko iyo utabifite nta gaciro uhabwa. Burya nibiga baba bahaye agaciro, ibintu bifite agaciro kwabyo nawe ukagira agaciro kwa. Agaciro kawe shingiro tikaba mu mafaranga utunze, ikaba mu mazu utunze no mu mamodoka utunze. Niyo mpamvu utagomba gutekereza ko uri umuntu uciriritse. Turimo turabwira abantu b'Imana, kuko ibi tuvuga, ibi turimo twamamaza, ni ibintu by'Imana bibwirwa abantu, ntabwo ari ab'isi. Yesu yabwiye abantu, arababwira ngo mufite agaciro kuko mwaremwe n'Imana. Arababwira ngo murebe ibiguruka mu kirere, murabirusha agaciro, Imana irabigaburira. Murebe uturabyo two mu gasozi, iyatwambika. Mwe mufite agaciro. Mufite agaciro kubera ukuntu mwaremwe. Mufite agaciro kubera imiremerwe yanyu, imibiri, imitekerereze. Ibyo ni byo bifite agaciro, ariko ntabwo ari ubutunzi. Rero abantu barayobye, abakristo barayobye, abapastori barayobye, kubera bari mu guha agaciro ubutunzi kuruta umuntu, bigatuma umuntu yahabwa umwanya, haba mu itorero, haba muri sosiyete, kubera ubutunzi afite, ariko ntibite ku miremerwe y'umuntu nyirizina. Abantu rero bashakira agaciro mu byo batunze.
aho ni ahantu habi washakira agaciro kawe. Ahandi hakabiri ahantu washakira agaciro mu bantu ni bande ngahe bakwemera agakora akikorera imitwaro ikomeye cyane, agakora ibintu birenze ubushobozi bwe yemeza abantu. Niyo mpamvu gusanga muri sosiyete dutuyemo abantu bose bari kuvuga imvugo imwe kugira ngo yemeze abantu, ntashake kunyuranya n'abantu, ntabashe gutekereza ukwe ugutandukanye mpaka abe uniforme n'abantu. Agaciro kawe ntikaba mu kwemerwa n'abantu uje kubanezeza, wikorera imitwaro ubabera igitambo kugira ngo bakwemere. Ni nayo mpamvu dufite ikibazo cy'abavugabutumwa ba none bari mu kubwiriza kugira ngo bazabatumire kugira ngo bemeze abantu bagire imbaga nyinshi bari inyuma. Icyo si ijambo ry'Imana tubwira, agaciro kawe ntikabarirwa mu bantu, agaciro kawe kandi ntikabarirwa mu mazina akomeye. Urashobora kwiyita izina udafite, udakwiriye, utamerita, utekereza ko ari byo biguha agaciro. Agaciro kawe tikabarirwa mu mazina, tikabarirwa mu butunzi, tikabarirwa mu bantu. Reka nkubwire icyo Bibiliya itubwira. Ndakubwira ibintu bine byerekana agaciro ka, agaciro kawe nk'umuntu. Ijambo rya mbere, agaciro kawe kari mu kuba wararemwe n'Imana kandi mu shusho yayo. Ubwo Imana yaremaga umuntu, aha turasoma ibyanditswe, ntidushaka kuvuga amajambo yacu. Ubwo Imana yaremaga umugabo n'umugore, yaravuze ngo tureme umuntu mu shusho yacu. Asena niko Imana yavuze mu Itangiriro igice cya 26:27. Imana yaravuze ngo, Imana yaravuze tureme umuntu agire ishusho yacu. Asena batwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'ibiguruka n'ibikururuka hasi n'ibikururuka hasi cyose. Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo. Ni ukuvuga ngo aho harimo amashyamba abiri, Imana niyo yakuremye. Ni ukuvuga ngo abantu bose, abagufi, abarebare, abirabura, abazungu, abantu b'uburyo bwose baremwe n'Imana. Ni Bibiliya, ntabwo tujya gutekereza indi siyansi. Abantu bose bakomotse mu maraso amwe. Pawulo yarabivuze abwira abantu b'i Korinto ku gice cya 17 cy'ibyakozwe n'intumwa, arababwira ngo twese turi urubyaro rwayo, twese dukomoka muri yo. Imana ngo yakuye abantu bose mu maraso amwe muri Adamu. Twese uwo Adamu n'Imana yaremye mu shusho yayo. Bibiliya ngo Imana niyo yaturemye, ijambo rya kabiri iturema dufite ishusho yayo, umugabo n'umugore niko yabaremye. Niyo mpamvu umuntu afite agaciro, niyo mpamvu umuntu utagomba kumufata uko wiboneye. Uwo muntu afite ishusho y'Imana, uwo muntu yaremwe n'Imana. Uwo muntu uko asa kose, yaba mugufi yaba muremure, uko ari kose, tutitaye ku bushobozi afite bw'imitekerereze, tutitaye ku bushobozi afite bw'amafaranga, yaremwe n'Imana. Niyo mpamvu ufite uburenganzira ku bindi byaremwe, kuko uri umuntu. Ufite uburenganzira ku byo utunze, ku matungo yawe, ariko umuntu uretse n'amategeko amurengera, uretse n'isi yamurengera, Imana yamuremye mu shusho yayo. Kandi iyo shusho yayo, iyo niyo Imana ishobora kukubaza ku mpamvu yo kuyisuzugura. Impamvu Imana itemera gusuzugura umuntu ni uko ari mu shusho yayo. Abantu bose, ibyanditswe byinshi bitandukanye bigaragaza ko Imana yaremye umugabo n'umugore mu shusho yayo.
ahari icyo utabusobanukiwe ni ishusho y'Imana. Ishusho y'Imana ni iki? Iyo dusoma ibyanditswe bitubwira ko ishusho y'Imana mu muntu ntabwo ari uko umuntu asa. Hari abantu bareba umuntu mu maso ngo urasa n'Imana. Oya, Imana ni umwuka. Niko bibiri tubwira nti igaragara. Ariko ishusho y'Imana mu muntu ni uko Imana yararemanye umuntu ibintu bitatu bitandukanye n'izindi nyamaswa. Icya mbere, Imana yamuremanye ubushobozi bwo gutekereza. Umuntu niwe ufite ubushobozi bwo gutekereza agahera ku kintu akagisesengura akakireba nimba ari cyo kandi nimba atari cyo. Umuntu niwe ufite ubwo bushobozi. Imana yaremanye umuntu ubushobozi bwo kumenya ikibi n'icyiza, bwo gutandukanya ikibi n'icyiza. Nyamaswa ntizibigira. Ikindi, Imana yaremanye umuntu kuyobora amarangamutima ye, kugira amarangamutima ye no kuyayobora, kumenya amarangamutima meza n'amarangamutima mabi, no kuyabasha kuyategeka. Rero iyo dusoma ibyanditswe tugasoma muri Bibiliya, dusanga umuntu igihe umuntu yacumuye yari afite ubushobozi bwo kumva icyo yahitamo n'icyo yareka, uko yari azi icyiza icyo ari cyo. Ikindi kigize ishusho y'umuntu mu muntu Imana yamuremye ari ntacara, ari uwera, ari nta makosa afite. Kwera kw'Imana kuba mu ndetse no gukiranuka. Reka dusome ibyanditswe bibiri bishobora kutwigisha ishusho y'Imana mu muntu. Dusomye ijambo ry'Imana mu Baefeso igice cya kane 23 na 24, igice cya kane 23. Bibiri zivuga ngo mugahinduka bashya mu mwuka w'ubwenge bwa, kuko abantu bagira ubwenge, mukambara umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka no kwera. Ukuvuga ngo umuntu mushya usa n'Imana aba afite gukiranuka, aba afite kwera, kuzanwa n'ukuri kuko Imana yabishatse. Noneho mu Bakolosayi igice cya 3:10 nuko Bibiliya ivuga. Bibiliya iravuga ngo mukambara umushya uhindurirwa mushya kugira ngo agire ubwenge. Ubu bwenge buvuga hano n'ubumenyi. Niba ari umuntu ufite ubumenyi, umuntu ariga akiga imibare, akiga icungamari, akiga ibintu byinshi bitandukanye, akagira ubumenyi. Bibiliya ikavuga ngo kandi ase n'ishusho y'Imana. Ishusho y'iyakuremye iri mu kumenya, kuyimenya, kwimenya ubwawe, kumenya wowe kutandukanye nayo, kumenya kutandukanye n'ibindi biremwa byose ukabitandukanye. Ubwo niyo shusho y'Imana mu muntu. Ariko kandi iyo dusomye Bibiliya dusanga ishusho y'Imana nyirizina, Imana itagaragara, ari Yesu Kristo. Rero abantu bose Imana abakijijwe nibo, nubwo abantu bafite ishusho y'Imana mu kuba bararemwe, ariko ishusho orijinali nya y'Imana ni Yesu Kristo. Niyo mpamvu Bibiliya itubwira mu Baroma yuko abantu bose Imana kuva isi mbere y'isi itararemwa yagambiriye kuko basa na Yesu Kristo, kandi n'abazaja mu ijuru nabo bagomba kuba basa na Yesu Kristo. Uvuga ijambo ry'Imana rivuga, Bibiliya iratubwira mu Baroma igice cya 8 umurongo wa 29, aravuga kuko abo yamenye kera yabatoranirije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abe imfura muri bene se. Abantu bose bafite ishusho y'Imana mu kuba bararemwe, ariko ishusho yayo nyakuri ni Yesu Kristo, niwe tugomba kwambara cyane abakijijwe abizera Yesu. Uva kandi uko Bibiliya itubwira, Bibiliya itubwira ngo Imana ntiboneka, ariko ishusho yayo nyakuri ni Yesu. Bibiliya ikavuga ngo bakundwa turi abana b'Imana, uko tuzasa ntikurerekanwa, ariko niyerekanwa tuzasa nayo. Icyo ni icya mbere, umuntu yaremwe n'Imana kandi umaze kuremwa n'Imana
nanone kandi yatanze Yesu Kristo kugira ngo tube muri we twambare Kristo. Icyo turaje kurisubiramo ariko agaciro kawo ka mbere nuko waremwe n'Imana mu buryo butangaje kandi buteye ubwo kandi abantu bose baremwe n'Imana. Agaciro kawo kandi inshuro ya kabiri kabarirwa mu maraso ya Yesu Kristo. Agaciro kawe kabarirwa mu maraso ya Yesu Kristo. Narabivuze uzongera mbivuge kandi nongeye kubisubiramo. Amaraso ya Yesu Kristo na amaraso y'agaciro, amaraso Imana yemera, amaraso yatuguriye, yaturanguriye ijuru ry'ibyacu. Ijuru rifite agaciro ntangere. Na amaraso afite agaciro yatuguriye imigisha yose y'Imana, iby'Imana iduha zose ku buntu. Imana yabiduhereye kuri ayo maraso. Gucungurwa, gukiranuka, kwezwa, kuba abana b'Imana, kuba ibirangirire, guhabwa umwuka we, ibyo zose twabiheshejwe n'amaraso ya Yesu Kristo. Niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo iyo Imana igereranya, iyo mu ijambo ry'Imana bagereranya amaraso ya Yesu ni zahabu, ni feza, na za diyama, n'amafaranga, biriya byose bifatwa nk'umwanda. Amafaranga uyagereranyije n'amaraso ya Yesu ni umwanda, kuko ufite amafaranga ntiwareka Imana ntiyakwemera gufite amafaranga. Imana ntiyakwemera niyo ugira zahabu, isi yose yohinduka zahabu. Imana ntiyakwemera niyo wagira amafaranga, ibi byatsi byose bikaguhindukira amafaranga. Imana ntiyakwemera, ariko Imana yemera muntu gusa iyo ariho amaraso ya Yesu. Niyo mpamvu Bibiliya itubwira gutyo, iravuga ngo kuko muzi yuko mutacungurwa, muzi yuko ibyo mwacungurwe ngo muve mu ngeso zanyu zitagira umumaro, mwatojwe na ba sekuruza banyu, atari ibyangirika nk'izahabu, kifeza cyangwa izahabu, ahubwo mwacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi nk'ay'umwana w'intama utagira inenge cyangwa iba, ariyo ya Kristo. Bene data, icyaducunguye ni ikintu gikomeye, ni amaraso ya Yesu. Niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo ntimukiri abanyu mwigenge, kuko mwacungujwe amaraso ya Yesu. Indimi zose, imiryango yose, amoko yose, bose igihe bazagera imbere y'Imana bazahagezwa n'uko bashungujwe n'amaraso ya Yesu Kristo. Bibiliya itubwira ngo bungeri bakuru b'itorero, mwite ku ntama z'Imana, kuko ngo Imana yazicunguje amaraso yayo. Amaraso y'umuntu ntiyagira agaciro mu miremerwe y'umuntu, none mu Mana nayo amaraso yayo niyo agira agaciro. Niyo mpamvu ayo maraso yaremwe n'umwuka w'Imana ashirwaho, atandukanye n'amaraso yandi yose, kuko Imana niyo yemera avuga ibyiza, avuga imigisha. Utembeye amaraso ya Yesu ntawe uhuriye n'Imana.